Urebye iyi videwo, Imana ishyizeho indishyi z'akababaro ku buzima bwawe. Imana ishyizeho indishyi z'akababaro ku rubyaro wabuze. Imana ishyizeho indishyi z'akababaro ku muryango wawe wakwanze. Imana ishyizeho indishyi z'akababaro ku burwayi umaranye iminsi. Imana ishyizeho indishyi z'akababaro mu buzima umazemo iminsi. Wakoreye perime byaranze, uhora wizengurukaho byaranze. Imana ishyizeho indishyi z'akababaro ku buzima bwawe. Hari ibintu Imana ikoresheje itegeko ku buzima bwawe. Hari ibintu Imana igiye gushyiraho akadomo ku buzima bwawe. Ijuru rije gushyiraho indishyi z'akababaro ku byo wabuze. Ijuru rigiye gushyiraho indishyi z'akababaro. Abantu benshi bahora bavuga ngo nta kintu uzimarira, nta kintu uzigezaho. Ijuru rigiye gushyiraho indishyi z'akababaro. Muri aya masengesho haturiyeho imbaraga z'ubutsinzi, kubera yuko ijuru rigiye gushyiraho indishyi z'akababaro ku buzima bwawe. Ibyo wagerageje kubura byose, ibyo ukora byose ukabona byaranze, Imana ije gushyiraho indishyi z'akababaro. Niba ucuruza ukabona byaranze, ugacuruza ukabona ntabwo biri kwemera, ndagira ngo nkubwire aya makuru, nkubwire ngo Imana ije gushyiraho indishyi z'akababaro ku buzima bwawe. Umaze iminsi umeze nk'umuntu wizengurukaho, wizengurukaho, uhora wizengurukaho nk'umukandara. Gukora byaranze, umaze iminsi ukora byaranze, mu kazi uba ubona byaranze, ariko ndagira nkubwire ngo Imana ije gushyiraho indishyi z'akababaro ku buzima bwawe, ku byo wabuze, ku byo uri gukora ukabona biri kwanga. Imana ije gushyiraho indishyi z'akababaro. We rero, wowe muntu turi kumwe hano kuri iyi videwo yo kongera kugirira Imana icyizere, abatizeraga imbaraga z'Imana bakongera bakagira Imana icyizere, mbabarira, niba utarakanda subscribe, ako kantu kanditseho subscribe ugakandeho, ufungure inzogera kugira ngo videwo yanjye yose ukande no ku ka like, kugira ngo aka ka like kari aha hasi nako ugakandeho, kugira ngo nzajye mbabona. Ujye muri comment wandike ijambo "amena". Ibi bintu bijya bikora. Wowe muntu urebye iyi videwo, we muntu urebye iyi videwo, mbabarire, ndaza kuza gutanga nimero yanjye ya telefone ahangaha kuri YouTube, ndayitanga. Nuza kuza kurangiza videwo, ndaza kuza gutanga nimero yanjye ya telefone. Rero birasaba yuko urangiza iyi videwo, maze ubundi nkakwaturaho imbaraga z'ubutsinzi, Imana igakora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe. Mujye murangiza amavidewo, ntimukajye muhita mwirukanka. Jya urangiza videwo, ntugahite ugenda. We muntu tuba turi kumwe buri munsi, Imana igiye gushyiraho indishyi z'akababaro ku bintu byose wabuze. Ibyo ari byo byose wabuze, Imana igiye gushyiraho indishyi z'akababaro. Niba ubyizeye, jya muri comment wandike ijambo "amena", urenzeho ijambo "ndagukunda Claude". Niba munkunda, mukunda ibyo nkora, urenzeho iryo jambo, ukore subscribe, sharinga iyi videwo inshuti zawe zose, kubera yuko nazo iyi videwo iraryoshye, ni nziza. Yisharinga inshuti zawe nyinshi, yaba ari kuri Facebook, yaba ari kuri WhatsApp, ushyire kuri status iyi videwo, yishyire kuri status ya WhatsApp nabo ibagereho. Shalom, ndabakunda cyane. Imana ijya ikomeza kubarinda kandi Imana ijya ikomeza kubaha umugisha mwinshi. Shalom.